Inzovu y'Imirindi. Ariko man, koko iriya mbwa, ariko nta kindi kintu ubona ngomba gukora, ngiye kugikora uyu munsi yarabibaye. Iriya mbwa ngiye kuyica hataragira umuntu abimenya ko akorana na mushiki wanjye, ahubwo ngiye gushaka abapampe. Ariko se kambanze mpamagare David mbimugishemo inama, kuko birakwiye rwose. Mpamagare David mugishe inama bihite birangira, kuko iriya ni imbwa ntabwo yashaka mushiki wanjye. David, se nimero ya David mfitemo ba David benshi. Ako nayibonye ni iyi ngiyi, ni iyi ngaho ndebera ntabwo iriho. Ikintu cyatumye ntarara no mu rugo koko, reka njye kumureba, mu rugo mwirebere twivuganire. Ndatuza yuko Makenga apfuye cyangwa mbinyemo birangire byose. Ako se we wari wuriye mu giti hariya ujya kumara yiki? Ese ahubwo uko nabonye papa yari ameze nk'umuntu ugiye kugukubita, mwari mwapfuye iki? Reka abana nsubize ibyo nkubajije, ariko sinkakubaze ngo nawe unsubize ikibazo. Nari nagiye kureba nyine ko voka zeze. Usanze se zimeze zite? Ntabwo zirera, ariko ubu nyine nawe nsubiza wowe nabonye agiye kugukubita, mwari mwapfuye iki buriya? Reka buriya siko twaganiraga gusa nta kindi, ni ukuntu nyine akantu kajemo gakeya. Abantu bakuru burya baganira bakubitana. Ubundi mwebwe ko mubona mugacecekana ibiryo byanyu. Ako wowe kiriya giti ko se uramubaza iki kandi yakoze iki? Yari yigiriye kureba avoka nta kindi ariko. Buriya rero madamu mva nkubwire, buriya ibyo waketse ntabwo ari byo. Uriya mukobwa nabonye ufite agahinda, ndebera nk'ubu ngubu yabuze musaza we. Ese buriya nta makuru ufite? Amakuru bwoko ki? Makenga buriya atereta uriya mukobwa. Kandi Makenga ntabwo azi ko uriya mukobwa avukana n'umuyobozi. Buriya se yagiye yishima aho yishyikirara. Makenga ariko ni umuhatari, ariko ibintu yakoreye Makenga do ariko wikwihagarara. Ako papa buriya se buriya ibintu wari urimo ureba. Ceceka taka ubugambo ujye bumvana. Reka rwose umwana aravuga ibintu yabonye. Nyine mvamubwire Makenga rero n'uriya mukobwa barakundana. Uriya mukobwa azi ngo Makenga ngo ni umukire. Nibuka cya gihe twicaye hariya mu cya Makenga kiza kikabura ikintu kivuga. Kirigije kunira imyenda buriya ujye gusohokana. Ariko ntukarakare mugore mwiza. Ntabwo ugushurashura. Buriya ni impuhwe, impuhwe hari igihe zifata njyewe kumva Makenga yamufatishije. Nyamara buriya njyewe nintangira kureba amabuno y'abakobwa warambwiye ngo umwana agenda nka se. Uzareba y'inka, wogira amabuno y'inka y'inkwavu. Ay'inka se ceceka. We na so murashobokanye rwose. Oya mwihorere mwese muri kimwe. Mwigendere. Ewe. Twigendere twigire mu mirimo, ariko nawe ntukajye ubwira siko kuriya uzi ko wagira ngo ni mukuru wawe muba mukina. Reka jya ureba ibikureba ibindi jya ubyihorera. Urandorera iriya mbwa ngo ni Makenga de. Makenga namubikiye ibanga ko akundana n'uriya mukobwa, erega nanjye nizeza umukobwa ko Makenga ari umukire kandi aba mu mwobo. Ariko nanjye Rugwiro nta mikino ngira, reka nze nanjye mpamagare uriya mukobwa mubwire ibya Makenga. Imbwa itinyuka inkange sha umuntu w'umugabo, njyewe Makenga arankanga nta soni. Halo? Halo? Ni Nawera. Yego ni Nawera. Ngufitiye amakuru yihutirwa. Amakuru? Ngambwira rwose. Nasigeze hehe? Ninjye kugera mu rugo nyine. Wamubonye se? Musaza wawe wamubonye? Oya ntabwo ndamubona. Rero garuka duhurire ahandi ku irembo nkubwire. Umbwire? Ariko gira vuba. Ukuri ntabwo muzi wo mugore wanjye ntawe uzi, gira vuba garuka. Kaze ngaruke nta kibazo rwose. Ngwino rwose aya makuru agufitiye umumaro. Sawa ndaje. Sawa wirirwe. Nirirwe kandi tugiye guhura ngwino. Nyine ndaje ariko wowe gumana ko ndabyihutisha. Kwiriya tananyumva kamerera nabi. Nase Makenga do. Azanye ahubwo kumureba. Ay ja. David nagushatse ndakubura kuri telefone wayisize hehe? Yampaye. Mudacumura. Ameze bite David? Ukibaho? Andacyabaho hose wamburiye ko ubwo we telefone yawe sinzi ikibazo ifite. Komera komera. Ko mbona warubiye se bimeze bite kandi? Aya byihorere byihorere reka nicara ngaho nkubwire. Nta mahoro ra. Kwangu mfite. Icyo nzi kiri buze kuwemera. Ako no kungira inama. No kungira inama. Yampaye. No kungira inama rwose kuko byandenze nanjye ubwanjye. Nari ndimo nsoma niyibutsa bimwe mu byo najyaga ngenda nigisha abaturage. Kugira ngo ndebe ko nazagira icyo nongera nkabaganiriza ntazakorwa n'isoni. Wowe si by'imiyoborere bimeze bite? Ibyo byihorere byo kugutwara umwanya mwinshi cyane. Ikinzaye ni kimwe. Ya mbwa bita Makenga urayizi? Makenga? Makenga se wa umuhungu wepfiriya? Umwe wepfiriya epfo hariya. Cya kirara kidafite aho kiba? Gifite inzemeze ukuntu. Ingirwa mukobwa ngo ni mushiki wanjye ngo yaramukunze. Kanyagasi. Ngo barakundana. Ye? Ngo barakundana niko na igicucu ngo ni mushiki. Ni igicucu kibi cyane. Ahubwo dore umupangu nshaka. Pangu napanze. Ndashaka kumwica cyangwa nkabinywamo. Ukabinywamo? Niko bimeze ngo kuko ntabwo kiriya kirara ntabwo byakundana na mushiki wanjye. Hakubwo ubona ahantu duturuka. Niriya mbwa itagira inzu. Urumva ibyo bintu ari byo? David uwo niwo mwanzuro nafashe. Byanga yukundi kumwica cyangwa nkabinywamo. Ariko se wabibwiwe n'iki ko bakundana? Wabyihoreye ko mushiki wanjye ngo yaje ngo kondatira ngo amafoto ngo bifotoranyije nareba nkasanga niyo ngegera. Ingegera. Ako ibaze nawe ahantu duturuka. Si uhazi? Wa mutipe utagira inzu. Utagira inzu. Mbese ubura yafatishije ikino wera koko? Ntago mbizi naye byancanze. Ubu ngubu sinaraye mu rugo. Reka da. Ntago naraye mu rugo. Warayeheze? Mba ibyo ngibyo byihorere ni ibyanjye. Nawe ntiwabaye ikiraro ubwo ngubu umujinya wakugize ikiraro. Ushaka kuntuka se? Ushaka kuntuka? Ngaho reka nkugire inama rero. Tuganire. Ariko inama itarimo kumwica cyangwa ndabona umujinya ufite urumva byazarangira rwose wishe n'umuntu. Ariko dore inama ngiye kukugira ngewe. Reka gakayi mbanze ngafashaho nari nicaye. Ubundi mbikubwire kuko buri ijambo kwica ni hatari. Ubwo nari ndi mu nama ubwashize wagiye mu kwigisha abaturage ibyo kuhira urabyibuka? Ndabyibuka cyane, ndabyibuka. Buriya hari akantu kigeze kuba ari mu nama ntakubwiye. Rugwiro karimo kumwica itonde. Rugwiro yahaye akazi Makenga ngo ko kumurinda ngo kuko ngo mu mudugudu wabo ngo hari hatema ingegera ngo zirirwa zikanga abantu. Urumva ntabwo nari nzi yuko naje kugumya gukurikirana amakuru ya Makenga nsanga nta ninzi agira koko nkuko bimbwiye. Hayagira. Ikintu ugiye gukora Rugwiro yamuhaye akazi. Uri kumva? None twabwiye Rugwiro, uri kumva? Akazasa n'ugiha akazi. Ariko se ubundi ubwo mushiki wazi ko ari ikirara? Wasanga ntabyo azi. Ibyo bintu turabihuza dute? Njye inama nari ikintu nafashe n'icyo ngicyo kumwica. Ubwo se turabigenza dute? Mbese ufite wabonye abantu bashobora kukica? Abapampe nababonye. Ufite abapampe? Abapampe nababonye bagasibanganya n'ibimenyetso. Mva mubwe wa mugabo we. Buriya kumena amaraso ni ikibazo gikomeye cyane. None se ubu ngubu umuryango wacu usebe? Usebe nicyo wishimiye? Dore ikintu tugiye gukora. David uzi ko nawe nta nama yawe. Dore ikintu tugiye gukora. Uri kumva? Ndi kukumva. Tugiye kubanza twebwe, uri kumva? Tumenye niba mushiki wawe azi niba koko uwo musore ari ikirara. Oya wekerwa ujya kure nagabizi. Ntabyazi. None se twabwiye Rugwiro akazajya nk'akazi. Noneho mushiki wawe wowe ukagenda ugasa n'umubwira ko n'ubundi akundana n'ikirara, noneho akazabyivumburira agasanga kiri gukora kwa Rugwiro kimeze nk'ingegera. Hako uzi ubwenge. Iyo nama niyo ngiyo ahubwo reka kugira ngo umene amaraso y'umuntu. Reka ntahe tuzabigenze gutyo. Reka ntahe njye kumureba. Genda umurebe n'ukuri. Sawa sawa. Ariko uyu muyobozi ni igicucu ngo amene amaraso. Umwana ntagaze ukuntu kumena amaraso bimera. Nguzo se ntubuze mwa bantu. Aho. Nsize handi nari mbunze se. Nta rurimo da. Inyuma imbere nta rurimo. Ndaye he? Ayayi. Se najya kwa Makenga se? Kandi naramuhemukiye. Awe mbega kugambana. Gambana ni bibi rwose. Ngiyeyo yanyicirayo. Kwa Rugwiro naho nuko nukuri kw'Imana. Ngiye gutangira sisitemu yanjye nihimbiye. Kubishaka ibirere, ibisogoshogo, biyorosa amakoma. Rwose niko bigomba kugenda. Ntangira ahubwo bishaka. Kose ubundi wa mukobwa yawe nawe kuntunguye. Iminota ibiri ukabongezeho. Yego mana, yumva mfite amatsiko, ahubwo rugira vuba. Amatsiko yakwishe. Erega n'ubundi naha ngaha tugera nta handi tujya humura. Ako nta bantu ndi kumva bavugira hanze ya. None se? Nturutse mu rugo umbwira ngo ningaruke ya. Iki ni cyo mpamagariye. Yaba ari ikintu gifite umumaro. Gifite umumaro. Muri iki nta mumaro gifite njyewe ndabona ntazi n'ibyari. Ubundi we na musaza we mwapfuye iki mbere yuko agenda? Twapfuye iki? Harya musaza we ni umuyobozi? Ni umuyobozi nyine. Nase mwapfuye iki? Nyine ikintu twapfuye. Namweretse ifoto ya sheri wanjye. Arangije arandakara ahita agenda. Bamweretse ifoto ya sheri wawe? Yego. Icyo nicyo nshaka. Reba nk'iyi nzu. Inzu abonye uburyo ari nziza. Ndayibona. Iyi nzu ni nziza. Sha, iyi nzu se ego ntabwo ndabona ntazi ukuntu imeze. Wagira ngo nta madirishya, nta nzugi, nta ki. Iyi nzu nyamara ifite aho ihuriye na musaza wawe. Mva windindagiza wa mugabo we, mbwira icyo umpamagariye. Mbwira. Ikintu nkahamagariye rero. Musaza wawe yagiye. Umweretse ifoto ya sheri wawe. Ahita agenda. We na sheri wawe bapfuye iki? Iyi nzu bifite aho bihuriye. Erega buriya babonye umuhungu ngo Keve ngo ni umukire ngo yitwa Keve. Ushatse kuvuga yuko sheri wanjye saba muri ino nzu imeze itya? Reka baba wibeshye wa mugabo. Ni umukire? Ehe, ni umukire afite direde gumana. Areka abakobwa mana. Oya tubireke ntabwo abamo nyine. None se sheri wanjye baba muri ino nzu? Ego. Reka nitegereze. Ntabwo se urayita inzu urabona yari inzu? Ego. Ndabona ntazi ukuntu bimeze. Ni bya bizu bya kera by'ibyatsi hazi uko birutwa nayo. Afite ibati. Ako wowe gerageza sibyo? Nibuze ngo ndakubeshye. Utera intambwe use nk'uwinjiramo. Ibyo byonyine urebe mo imbere. Ubusa ahantu ndaca hehe koko? Ndabona imbaraga sara. Ntabwo nakwinjiramo rwose. Ngo ntabwo wakwinjiramo? Genda urebe. Mbareka ntahe ahubwo. Mana we uraninowera na Rugwiro. Mana we Rugwiro yaba yangambaniye. Action. Ibyo turabihuza dute? Action. Tangira nyine.